Nongeye kubasuhuza abakozi ba Perioti Rwanda aho muherereye mu nshe zitandukanye z'isi yose, mbifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose nk'ibisanzwe. Ni Perioti Rwanda aho mbagezaho amakuru menshi agiye atandukanye, amakuru aba yibanda ku myidagaduro, imikino ndetse n'andi menshi abagera acicikana hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda. Wowe icyo usabwa nta kindi ni ugukanda subscribe, ubundi amakuru yose akajya kugeraho gatanu kuri gatanu, ukibuka ugakanda kukazogera ka notification, ukibuka kandi gukanda like kuri iyi video ukaba wanayisangiza n'inshuti zawe ndetse n'abandi muziranye cyangwa n'abandi bose. Amakuru ngiye kubagezaho, Misita Rwanda igiye gutangira ku nshuro yayo ya mbere. Ni mu gihe hashize iminsi mike rwose abategura irushanwa rya Misita Rwanda bari mu myiteguro ihambaye kugira ngo bategure irushanwa rya Misita Rwanda 2022 kugira ngo batore uzasimbura Misita Rwanda usanzwe uriho. Misita Rwanda nyine 2021 Ingabire Grace kugira ngo batore uzamusimbura. Siyo tugiye kugarukaho rero Misita Rwanda 2021, ahubwo aka kanya ngiye kugaruka kuri Misita Rwanda igiye gutangira. Byifashe bite? Tugiye kuvuga ku bihembo bazahabwa ndetse n'ibisabwa kugira ngo uwitabire irushanwa rya Misita Rwanda, ndetse n'ibindi byinshi ku bategura irushanwa bagiye batangaza bazagenderaho, abo bazafatanya ibihembo, ndetse n'ibindi byinshi muri irushanwa nibyo tugiye kwibandaho. Nakwibutsa kandi like. Dutangiye, kampani ya Imanzi Limited yatangaje ku mugaragaro ibyo umusore asabwa kugira ngo azitabire irushanwa rya Misita Rwanda rigiye kuba ku nshuro yaryo ya mbere. Ni mu kiganiro n'itangazamakuru cyabeye kuri Century Park Hotel kuri uyu wa gatanu tariki ya 17 Ukuboza 2021, kikaba cyagarutse birambuye kuri iri rushanwa. Umuyobozi mukuru wa Imanzi Limited iri gutegura irushanwa Byiringiro Moses yavuze ko batekereje gutegura irushanwa nyuma yo kubona ko hari amarushanwa menshi ateza imbere abakobwa ariko abahungu nibahabwe umwanya. Moses avuga ko irushanwa riri no mu murongo wo gufasha abasore bajyaga baserukira u Rwanda ku rwego mpuzamahanga, ariko ugasanga nta kintu na kimwe bafashijwe. Uyu muyobozi yanavuze ko iri rushanwa rigamije kubahiriza uburinganire aho umusore n'umukobwa babona amahirwe angana. Moses yavuze ko hari website abasore bazakoresha biyandikisha muri iri rushanwa yitwa Misita Rwanda, kandi ko mu kwiyandikisha hazaba harimo amazina y'umusore ushaka kwitabirira irushanwa, imyaka ndetse n'intara ashaka kuziyamamarizamo nk'ibisanzwe tumenyereye muri Misita Rwanda. Reka dukurikizeho rero ibyo umusore asabwa kugira ngo azitabire irushanwa rya Misita Rwanda. Niba wumva ubyujuje tayari wakwiyandikisha, wajya kuri website ya Misita Rwanda ubundi ugatangira kwiyandikisha. Icya mbere ni ukuba ari umunyarwanda, kuba nanone afite hagati y'imyaka 18 na 30, kuba atarakatiwe n'inkiko, kuba nanone yararangije amashuri yisumbuye cyangwa se kuzamura no kuvuga ngo za kaminuza ndetse n'ibindi, kubasa neza bigaragarira buri wese, physical appearance niba wumva usa neza. Sinzi ibuko bazabigenzura, gusa nzi ko no muri Misita Rwanda ibyo batabigenderaho, gusa aya ni amategeko ya Misita Rwanda, si aya Misita Rwanda. Kuba nanone agomba kuba ari umuntu ufite umuco nyarwanda. Umuyobozi wungirije muri Imanzi Limited Hakuzuwera Sebutwege Ciya avuga ko umusore uzahatana muri irushanwa agomba kuba afite ubwenge, umuco kandi agaragara neza, kandi ngagomba kuba yiteguye guhagarara neza igihugu ahariho hose yakwiyambazwa. Ashimangira ko bazatora umuntu ushobora guhagararira neza igihugu kandi akaba umuranga mwiza. Uyu muyobozi anavuga ko abasore bazitabira bose bazajyanwa mu itorero ry'igihugu kugira ngo batozwe indangagaciro zigize umuco nyarwanda. Ibi ngo bazabikora mu rwego rwo kurushaho gutyaza umusore ufite umuco. Ni igikorwa avuga ko bazakora babifashijwemo na Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu MINUBUMWE. Avuga kandi ko ibi babihisemo
mu rwego rwo kurushaho gutyaza umuso avuga ko ibi babisemo kugira ngo uzahagararira u Rwanda koko azabe arindakemwa mu mico n'imyifatire ingengabihe ya Mr Rwanda 2021 niyikurikira kuri uyu wa gatandatu tariki ya 18 Ukuboza 2021 kugeza ku ya 25 Ukuboza 2021 abasore baratangira kwiyandikisha ku rubuga rwirushanwa ari rwo wa akadomo Mr Rwanda akadomo rwa tariki ya 7 Mutarama 2021 amajonjora azabera mu burasirazuba ho mu karere ka Bugesera. Tariki ya 14 Mutarama 2021 amajonjora azabera mu karere ka Musanze mu ntara ya Majyaruguru. Tariki ya 21 Mutarama 2022 amajonjora azabera mu karere ka Huye ho mu ntara ya Majyepfo, naho tariki ya 28 Mutarama 2022 amajonjora azabera mu mujyi wa Kigali, naho tariki ya 29 Mutarama 2022 hazaba umwanya wo kumenya abasore 20 bazajya muri bootcamp. No kuvuga ngo abasore bazaba batarajwe mu ntara zitandukanye bazahurira mu mujyi wa Kigali bahabe umwanya wo kugira ngo batoremo abazajya muri bootcamp ikazajyamo abasore 20. Nk'uko bigaragara amajonjora azabera mu ntara zigera kuri enye. Bugesera nukuwa inara ya Burasirazuba muri Bugesera, inara ya Majyaruguru Musanze, inara ya Majyepfo Huye ndetse no mu mujyi wa Kigali ubwurumva mu burengerazuba ntabwo bazigera bajyayo. Guhera tariki ya 29 Mutarama 2022 kugeza tariki ya 11 Mutarama 2022 na kangahe, guhera tariki ya 22 Mutarama 2022 kugeza hazaba hari kuba amatora kuri internet. Ndabona ibijyanye n'amatariki hano bibeshye, ndakeka bibeshye, ahubwo ndakeka ari kugeza ku itariki ya 11 Gashyantare 2022 na gahita ya 11 Mutarama 2021. Umwiherero bootcamp uzaba tariki ya 31 Mutarama. Aya matariki rero ndabona atameze neza utamenye yariyo. Tariki ya 11 Gashyantare 2022 umusore uzegukana ikamba azamenyekana tariki ya 12 Gashyantare 2022. Ni ukuvuga ngo bootcamp izaba tariki ya 31 Mutarama 2022 kugeza tariki ya 11 Gashyantare 2022, naho umusore uzegukana ikamba azamenyekana tariki ya 12 Gashyantare 2022. Umusore uzahiga abandi azahembwa imodoka nziza cyane nkuko muri kwibona muri background hano, ndetse n'inzu irimo buri kimwe cyose. Hejuru y'ibi kandi uyu musore azagirwa ambasaderi wa Tom Transfers. Mbibutse ko imodoka izatangwa na Tom Transfers ndetse n'inzu ikazatangwa na Tom Transfers nkuko byatangajwe. Ngira ngo murabyumvira neza uko ibintu byifashe muri Mr Rwanda. Tunitegura Miss Rwanda 2022 igikorwa kimaze kumenyerwa mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse nzabakurikiranira 5 kuri 5. Nikanda like, subscribe na share, ubwo dukomeze tubane 5 kuri 5. Brace up and peace up.